impfu ziri kujya ku butaka bwa Kongo umutekano ni mukeya kandi izo ndege nabwo ari zo gutwara imizigo nizo kugwanisha hejuru ku rugamba ndetse izohereza ibisasu ndetse n'izitungura abantu mu buryo bumwe cyangwa se mu bundi rero ukumva ko Perezida Ramaphosa kugira ngo abashe yakwiyegereza iki gihugu cy'u Rwanda nuko yabashije gukoresha uburyo bw'amarenga kugira ngo hatagira uwabimenye yuko buri arega nawe nambaraga afite za rutiza abandi ndetse kuba batanga n'amakuru bakayatangira ku gihe ntabwo ari uko baba babuze ntabwo ari uko baba babuze aho abo ayandi makuru bayavana ibi byose ni ibintu bijyanye na politike aho kumva ko n'umusevire nawe abigenderamo kandi ibyo ngibyo nta muntu n'umwe uba ubizi urabona nk'ubu nk'umunyamakuru ajya gutara amakuru ugasanga ni ikibazo bamwirukanseho bagize uti ugasanga ni ikibazo tugira n'amahirwe no kuba wenda n'igihugu cy'u Rwanda gifite umutekano kiyoborwa n'umuperezida mwiza cyane utirukanka mu baturage be abashaka kugira ngo biteze imbere abashaka kugira ngo bagire icyo bageraho bwana munyamakuru kugeza kuri izi saha nimba uri mu gihugu cy'u Rwanda abasha gushimira Imana wicare hasi usengere abakongomani bari kugenda bitwa bazira uburyo bavutse ngo nuko basanzwe bavuga ururimi rw'ikinyarwanda ririya ni ihohoterwa ridasanzwe nubwo bari kugenda bakubitwa bwana munyamakuru icyo kintu sinzi nimba uri kucyumva ndikumva cyane kuko ya mbere njye byantunguye rwose akajya kurega umukuru w'igihugu cy'u Rwanda ngo n'abanyarwanda bakomeje kumugambanira ibyo bintu byantunguye ndetse n'aka kanya muri Masisi umuriro uri kwaka hagati ya M23 ndetse na FARDC nicyo wabivugaho muri Masisi ese M23 ko biri kuvuga ko iri gukomeza guhaga bikomeye izi ngabo ndetse numara kuvuga ibyo ndabagezaho kano gutangaza ukasotse nona M23 kuba iri kurwana ndetse muri za kirori rwe na za kibati n'ahandi hose akazamo akaduruvaho gakomeye ni mu buryo bwo kwitabara bwana munyamakuru kandi kuba iri mu kuba bari kurwana mu buryo bwo kwitabara nta kintu bivuze ahubwo bakagombye kuba bari gushaka izindi yuko nabwo ndibaza bwana munyamakuru tuzi ubundi akenshi bavuga ko abantu bizi akenshi nta bwenge baba bafite ntabwo ariko bose mbavuze umbabarire nawe bwana munyamakuru n'ubwo icyo gihe byahise bishyira igitutu kuri M23 ariko kandi aka kanya tuvugana inyeshyamba cyangwa se abarwanyi ba M23 bahise bafata Nyanzare na Gishishe aho rero urabona ko ese imbuwo yahise ishinga imbunda za PMO za Kanyabayonga ndetse na za Bindi Kanyabayonga aka kanya hamaze iminsi harangwa n'ibihe bidasanzwe ariko kandi ni mu gihe igisirikare cya leta Congo FARDC ndetse n'imitwe itwaza intwaro iyobowe n'uwo bita generali Kabundi bashinze imbunda zabo muri aka gace ka Kayina bakaba barimo kurasa ibisasu biremereye mu bice bya Musamba Nyanzare ndetse na Gikoko imirwano ikomeye cyane yabaye ku munsi w'ejo yahuje igisirikare cya leta ya Congo FARDC n'umutwe wa M23 muri ibi bice bya Nyanzare Gikuku ndetse na Mutanda ariko kandi ni mu gihe hano irusowa igisirikare cya leta ya Congo FARDC ntabwo cyarasaga ibisasu biremereye ahitwa Somi Kivu ndetse na Gikuku aka kanya turimo kuvugana amasoko yacu ya CCTV TV ndetse n'ibitangazamakuru bigiye bitandukanye bifite imboni zabyo hano ikanyabayonga bivuga ko ibimenyetso byinshi byerekana ko muri aka gace hagiye kubera imirwano ikomeye cyane kandi umujyi wa Butembo uherereye muri Kivu y'Amajyaruguru ubuso bwayo muri aka gace ahanini imirwano igiye kubera muri ibi bice ariko kandi bikavugwa ko amakomine agera kuri ane ariyo Burengera Mususa ndetse na Vuramba ahangaha nyamuneka mwese bakunze bakadasohoka
ba sisiri TV uyu muji w'ubucuruzi ugiye kuberamo imirwano idasanzwe. Abakongomani benshi bagiye batandukanye bo mu bwoko bw'abandandi bavuga ko abarimo kwibaza aho bazahungira, ariko kandi abacurabwenge abarebera bya hafi intambara zibera ku butaka bwa Congo, abahanga mu by'intambara bavuga ko igihe cyose M23 ishobora kugaba ibitero muri ibi biki hashobora kuvuka ibintu bidasanzwe, dore ko abaturage nabo barimo kwibaza aho bazahungira bikabacanga. Ikibuga cy'indege cya Goma bikomeje gushobera amahanga, bikomeje gushobera abaturage bo mu mujyi wa Goma igihe iki mu 23 zisa naho ziri kugenda zigana ku musozo w'intambara. Bamwe bati M23 rifuza gufungura Repubulika yigenga, ndetse benshi bakavuga bati ibyo kuki bihera mu magambo bidashyirwa mu bikorwa, ni iki kigomba gukorwa kugira ngo M23 igaragaze imbaraga zidasanzwe ndetse igarurire ubutaka bwa Repubulika iharanira demokarasi ya Congo? Urakoze cyane rwose. Nyuma y'ibyo bibazo wari ubashije kuba watubaza kugeza kuri izi saha, nuko ibibazo biri muri demokarasi iharanira ya Congo ubu kugeza kuri izi saha ikomeje kugenda isa nkaho itsibanganwa cyangwa se iva ku ikarita, bitewe nuko ubutegetsi bwa perezida Tshisekedi Tshilombo akomeje kugenda burangarana mu buryo butari bwiza cyane. Ni mu gihe kandi M23 yavuze ko itazishinga agasuzuguro kose kabera mu mujyi wa Goma ndetse n'umujyi wa Kinshasa, ngo ko hagomba kuba hagira igikorwa cyangwa se hakagira icyavugwa mu bimwe bikomeye cyane. Yego, hari amakuru dukesha ikinyamakuru Isoko Rwanda TBN yemeza ko abasore b'intare za Tsarambwe bari kumwe na Colonel Nanga bakomeje kugenda berekana imbaraga zidasanzwe ndetse no kwigarura uduce dutandukanye, nyuma y'uko guverinoma ya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Congo yafashe umugambi wo kumva ko igomba kuba yakora ibyo ishaka, ndetse bikavuga ko Leta Zunze Ubumwe za Amerika ibifashijwemo na bamwe mu bayobozi batandukanye bemeza ko Perezida Tshisekedi ari uri mu mafuti agomba kuryozwa ibyo ari gukora. Mu by'ukuri urabibona gute bwana imbona yacereye ku butaka bwa Congo? Urakoze cyane rwose. Ngiye uko mbibona nuko kugeza kuri izi saha Perezida Tshisekedi asa nk'umuntu wirengagije cyangwa se akaba yaratangiye kuba yafata imyanzuro itari myiza cyane ndetse n'ubugome butari bwiza cyane bwo kugira ngo buri umuturage wese yaba avuga neza M23 ko yakagombye guhita ahanwa bimwe byihuse, ndetse byanaba na ngombwa umuntu akaba yanajya no kubyigira asiga ubundi bakabasha kuba bakwivugana umwanzi ibwana amunyamakuru. Reka tubashe kuba twanyarukira muri za kirori rwe, haravuga y'iki ese, hari gutangazwa y'iki mu biri kugenda bitangazwa hirya no hino, nuko igihugu cya Congo cyakomeje kugenda gisigara mu bukungu bukeya ndetse n'urugomo rwishi cyane ndetse ibindi.